Umurami dotite berba sezi berba. Zaririmbira Uhoraho uwambaye ubugingo, amahoro kugendana nawe kirenga rwose. Imirimo yawe isabikura nibyo bibanga, bamwe basenga batagoheka bakuhimbaza. Naho nakwihisha wowe uri amagara, muzika yanjye ikwihimbaza imera nkuru. Unyerekera inzira yayo urayinanura, byuzuye hose dukomera tukwiginze. Dufite inshuti iruta izindi zose, aka gataramo ni wowe urangiza. Kwizera kwawe uko kuko tubyaye, igitangaza usezerera n'icyubahiro. Dufite inshuti iruta izindi zose, aka gataramo ni wowe urangiza. Kwizera kwawe uko kuko tubyaye, igitangaza usezerera n'icyubahiro. Gendera mu nzira y'amahoro umunyuze, uwangusanza ntarebe igikundiro. Intambwe zawe ziramurikira urumuri, mu bana bawe bose baragushimira. Ufite urukundo indagira itagereranywa, abantu bananirwa ariko we ntibishoboka. Twisanze dushima ntituramirwa n'ibigwi, duhimbaza umwami wo mu ijuru uri ku ngoma. Dufite inshuti iruta izindi zose, aka gataramo ni wowe urangiza. Kwizera kwawe uko kuko tubyaye, igitangaza usezerera n'icyubahiro. Dufite inshuti iruta izindi zose, aka gataramo ni wowe urangiza. Kwizera kwawe uko kuko tubyaye, igitangaza usezerera n'icyubahiro. Dufite inshuti iruta izindi zose, aka gataramo ni wowe urangiza. Kwizera kwawe uko kuko tubyaye, igitangaza usezerera n'icyubahiro. Dufite inshuti iruta izindi zose, aka gataramo ni wowe urangiza. Kwizera kwawe uko kuko tubyaye, igitangaza usezerera n'icyubahiro.